yo emoji mundi impamvu nayishizemo ejo nimetse guhura na gapampe ngo nakavuga butumwa karambwira ngo Yesu ngari hafi ngari bugufi sibyo ndavuga ati sasa niba ari bugufi mu kwitegura akazaza afite akaza akora sibyo ubu ngubwo impumyi warabibonye impumyi zari yakiye zirareba zirarya zimeze neza sasa impamvu nayishizemo aka ka emoji hano harimo aka emoji ka vunitse ijisho ibaze we Netflix bashiraho dusobanuye se njembarizwa muri Netflix ibaze ibintu uri kumbwira yago udatuma mike tuyikubita hasi sister kadibi tuko shoti rya Brisele kamera igatakara ari inyuma ibaze none ubusubure budusobanuye tungahe ese waba hari icyo wifuza kugura kuri restaurant ukunda ku isoko se cyangwa se ibindi bitandukanye ifashishije application ya Pozo Delivery turakugezaho ibyo wifuza uko ubyifuza You already know my people out there. Yere mko miyago di bad boy shata kula believer champion mwasa konkala for Ray, the teacher, the preacher, conductor, vibrator, Mr. Dreams, the top baddest, the top connector, the true monster, the true hustler. I live the life I love and I love the life I live. Yes, sir. Udi, nyaga sanani ayita kujana mjono na udapfoye. Wala ino chaka kujani niwe tuzinuka na arivi. Kuko iyo intro yao wala. Ili kuzura wapfu ya mwimi nefsa sikumboki. Ina lilai, ina ubali. Bawari na nungu buze bjabe, bjazawewewe nyongonya na ngongingo. Ngo? Kagontro ya mentro. Ela mufunyo, fufunyo, funyo futo. Ukababaza abana bo muri gatoto wewe shaka gutuma abana minerivare bazirya ngo bayobye amasomo bayobye amashuri shaka bajyane muri Puerto Rico kwiga iyo bita Zontro Marito babita Vista yago ndashaka tubwire umwifungo uhagaze nkukuye muri dushe bihangane hina lila hina cyakoze fresh fit Fit kama 50 man, fit kama 50. Sunaona aka kasibambolingo. Kiko kale baba. Kale. Aze kutaba zijugu puwe mwono. Eza mkono kufayewe. Nifile Kinshasa kwa Fally Ipupa. Kwa Solo Labe. Solo Labe no mwanzuri kuzamuka wa Efile ya Mubatura nye Kinshasa. Solo Labe. Kuchiwaji. Mr. Yago. Ipanaro ubundi yamenwa na bakuru bacu babohoye igihugu sibyo doa sema nawe doa yo sinaona inalila igishati ina ubari ubwizina ni irihe kweri ndumva ndimo kwibaza izina ukunago yego tureke kubagora sibyo tureke kubagora kuko muri ibi bihe bitewe n'ibihe turimo bitatworoheye izi ndwara zadutse ngo zishaka kuturyana hit sibyo zishaka kuturusha izina muri ibi bihe arimo abapeople bafite shoke mu mutwe shokura izi zamvune z'abakinnyi kupita ivimashwari kayitindukira muri flexi flammable igendukira kwa flexi fortex Wibagora abapepre ku cyaro bafite shoke mu butwe bago babyumva ishati irago bayizi nubwo bayimenya sibyo look the shit sister kadibi tokotoko na gusuje sister kadibi hina lilai twirukana gakera sister kadibi urabizi mana yego nugaseke imbere umupira uri muriho ikihe kirango iki kirango sibyo nago aga inkombwa na marki ba ko subo ubu tujye tugumya ku Sister Kadibi zuminga wa pepre ku cyaro muri gatoto babanze bihera ijisho sibyo ijisho niri haga ubwonko ntaga ari ngombwa kubuhaza nari bi sibyo babibonye abahungu babibonye ibanda na ya red malaso yini malaso man malaso kilemvi Iba ita kilemvi man. Kilemvi. Kakanuna kaka simba bolingo kaja kabimorera sometime man. Sibyo. Tujeze kumaso. Kumaso? Shaka n'umusinago nambaye iki konono ubunashizemo rushi. Rushi. Sibyo. Kuko iyi nini iyi urabona ukuningana sibyo?
iyi ni nini nago ari twa dusitiye twanje twudu bonyoxi twutuyiko sibyo iyi ni rush rush yes sir ehe ku gutwe kwiburyo noneho hariho aho nibumoso hariho nibumoso nyiburyo sinyimenya ibyari byo hose ndahakunda hose ndahakunda kuko nasanze yaba igipande cy'iburyo yaba ikibumoso ni cyiza ni cyiza kira Brian Bling sasa ngaha duirangana natazi anatazi urakubona karagaje usiniambi debanga usiniambi tujye no mu mbogo stire mu mbogo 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 yago ikibazo cyawe utuseka Je byankanje Kadibi ongera Izi ni pesa Harimo haha haha Harimo nyenyeri emoji yamenetse ijisho Iyo emoji Yo emoji mundi impamvu nayishizemo ejo nimetse guhura n'agapampe ngo nakavuga butumwa karambwira ngo Yesu ngari hafi ngari bugufi sibyo ndavuga ati sasa niba ari bugufi ni ukwitegura akazaza afite akazi akora sibyo ubu ngubu impumyi warabibonye impumyi ze zari yakiye zirareba zirarya zimeze neza sasa impamvu nayishizemo aka ka emoji hano harimo aka emoji kavunitse ijisho riri muri koco iri muri koco aka ka emoji impamvu nagashizemo karavunitse ijisho no kugira Yesu azabona akazi sibyo zamumyongera umure aka ka emoji nako kazabigenderamo wallahi billahi lubwile lubwile fikiji iyudi iri jambo risobanura inseko y'abadebandi Ugira tugaruke kuki walaye diplice arima ku Rwanda hari iki ugira gutya mu gatoya sister kadibi sister kadibi nawe inyenyeri sister kadibi singise siri kwa kase wibura nukwezi ndakubonye nukwezi moon go uvuze ide moon ide moon Mbonye muhungu wawe cyakoze wagari ubugu waje ibyishimo byanjye boske ye nge na muhungu ngira na kintu na kimwe ngira ahubwo nge ngira ibyishimo ye cyakoze ibyishimo bye ngo bigiye kuvuka ntago numi abantu ndabize covid yaduteye shoke mu mutwe uvuka ka rugato na igori prote ya umuntu numiye turacyari muri astire karaba neza intoki agapfuka mu mwashira ku mudomo neza izuru urihe urite muri yahuzo stire ya idivari yago gusa nyine umusebejo mfite ibyishimo bya tare umpeto wanjye aravuka neza yujuje umwaka ndabizi abanyarwanda bo bafite amatsiko umusibejo umwaka umwe uraba wuzuye kripa papa inali lai wawe twa du sister kadibi twa muri gatoto twibugishwa gahe gase ubundi ngo ngamba mbona ngo bitavamo ese ngo yabikora nago twigeze ubuntu rwo dutunga inama ku buryo aba yarankandagiye icyo kintu baba bagomba kumenya for way yes sir banze bamere ku mirongo ku ndirimbo akoranye na Ariel Ways babyumve neza wasanga imana ijya kurema yaricaye ishyira akaguru kukandirema ndakuremye haruza kumenya nakumenye nafite n'amado umwaruteye neza uteye neza yaya neza sister kadibi uteye neza imana shyiraho n'imari zose sister kadibi uteye neza imana shyiraho izidonga na kuri twa fo sister kadibi uteye neza imana shyiraho izimari zose sister kadibi uteye neza imana shyiraho izidonga na kuri twa na fo pow Sister Kadibi ni abamikazi bacu abashiki bacu mani tujye tuba agaciro sibyo baba bagomba no kugira utuzina twiza nawe akagenda nago yarega agatuza ahereza amabere ameze neza ameze nka John Cena w'umukobwa
Babush, yes, sir. Anniversary y'umuhungu wawe cyane hari harimo kandi nibyo herutse kuvuga mu kiganiro twakoranye uka ku muraperi mugenzi wavuze kutamuzi wahehe musi yasohoye ba muraperi wo mu gatsata avuga ko ngo abantu mu gasyata baraperi baracyavayo mu gasyata baracyavayo baraperi n'abanyamakuru baracyari kuza cyangwa tesa barahageze barahageze ubu baherereye he gira kuko kuva mu gasyata ugera kejel harimo ama feruje menshi utabara dodani nyinshi utabara ibiraro byo sinzi urumva sho gusanga yumbwira akuru ko wa muraperi yimutse ati kiba mu gasyata ngo kubera ibintu wavuze Ese je yakubujije ikibazo cy'amatsiko yago. Ubu bure n'ubunyari ubwo ndabeye wari. Ka papa cyangwa. Nginde? Inde? Papa cyangwa. Wa mutipe utwambika se? Je narakubwiye mani no kambwire gutyo na muraperi mu Rwanda witwa iryo zina mani. Ntabwo muzi seri, c'est vrai seri bro. Nwe singe ngo beshe manega. Jinzi ko use si ndambaye cyangwa. Nanjye nje ku muhanda nite papa cyangwa se? Eh? Urabona nambaye ubusa nambaye doza fresh kabisa doza iri ku isi natwe turi ku isi none se papa cyangwa ntabwo umuzi man bro cyetse uri mbwira indi zina ryiwe man c'est vrai siri kabisa nge ntabwo ari uguca ku ruhande ngo nce ngo hano muri zyflex oya ntabwo ndumva indirimbo ze amaze gukubita hanze umuzigo witwa nzonze nzonza nzonze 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 no yo slang Nzonze ari kumwe n'umurundi Murundi wahise noneho ari kumwe n'umurundi kabisa waje yava mu Burundi Bujumbura araza bakorana indirimbo bayita Nzonze ibikundanye birajyana sibyo ibikundanye birajyana niko nakubwira sasa niba uturuka mu barobyi undi naho akaba aturuka mu njanga niko bazita Barundi niko bazita ubwo nyine umurobyi ku murobyi nta kibazo Nibyo mani yago nugaseke ibikundanye birajyana bro ni ugiwaze uwese uwo murundi ngo bamwita uwo murundi Oleg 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 yakoranye indirimbo na papa cyangwa bayisohoye imaze amasaha make isohotse mu kanya yitwa nzonze ngo Burundi bamwita Uri bivuge mu kirundi ndakwigitse. Bivuge mu kirundi. Nago turi buguseke yego turaho tukugize ubumbeti isi ariko bari irago duseka bro. Yitwa Oleg. Mu kirundi si cyo ni kirundi. Yende shaka bibi bitewe mu kirundi. Mu kirundi ni gute? Mu kirundi ni gute? Ni si kirundi kivugika gute yago. Izina ngenzi ko ukereka wowe biduhinduriye. Oya, nge nabo. Udushyize mu kirundi yakwitwa nde? Umutama urege uturuka mu bwiza bwa cumi na kangahe none ukababaze baba ukababaze Mr. Wago ukababaze bari jireka abantu papa cyangwa ntabwo umuzi papa cyangwa ntabwo umuzi c'est vrai sir man sibyo uzi impamvu umva nkubwira impamvu yari imirimbo yitwa winteza imbeba urabyumva harimo n'umuhanzi witwa Igor Mabano wo muri Kina Music yakoranye indirimbo n'umuntu witwa Pifla nabandi baraperi batandukanye bayita ntakabyase akoriye jana ruva yakoze indirimbo yitwa sana umwana wanjye ndamukunda sana kandi nanjye aranyubaha sana none yakoze indirimbo yitwa kunsutsu mama ke na mama tsuntsu yo tsuntsu ni zo no yajemo sinyi rya mafi sinzonya no kurya mafi tubyorere duhagarikiraho cirira yo bitacwe cirira cwe cyangwa tubite muri yahovu
Shotwe icyo nakubwira sinye rya mafi sinzongera no kurya mafi. Wisuyereka? Mwisuguru ibintu ukumbwire ntago ndabisobanukirwa neza mama yabo. Akuri ku nsutsu harimo na Juno. Ubu ngubu yaso yitwa Nzonze. Arimo n'uwo mu Burundi bitwa Oleg. Ako umubwire nanze abahanzi. Mubwire abahanzi na bafite indirimbo zingahe? Indirimbo ngira ngo nyine niba atari 5. Enye 5. Umunsi ku munsi abahanzi baravuka yago. Ubu tuvugana umuhanzi utaranasohora n'indirimbo nimwe ubugiye ku mishinga ye afite icyizere yuko yabaye umuhanzi deja sibyo? Kuba umuhanzi ntago ari ukujya muri studio bra tujye tumenya gutandukana ibintu sibyo? Umuhanzi wese kubyo ndi kukubaza ntusobanurire neza ngo yabaga ngo mu gasyata ngo yimukiye ngo yarimutse sinzi nawe ntabwo umuzi neza uramba z'ubura utazi neza abantu ariko buriya Roki kirabiranye usobanura filime ntabwo umuzi ibaze we Netflix bashiraho udusobanuye se ngembarizwa muri Netflix ibaze ibintu uri kumbwira yago udatuma mike tuyikubita hasi sister kadibi tuko shoti rya Bruxelles kamera igatakarara inyuma ibaze noneho ubusubure udusobanuye tungahe shanje ntabwo nyende agasobanuye ngahe noneho urashaka amenye ibyo utazi ako murababaza kumbe murababaza hina lila hina ubaga okay, ngaho tubwire abaraperi urimo gukunda muri ino minsi bakizamuka abahanzi urimo kumva indirimbo zabo basi ni bande abaraperi ndi kumva indirimbo zabo ni benshi byatari tubwiremo bakire ni benshi kuko abenshi ntago ibihangano byabo ntago birajya ku isoko gutyo nyine nkuko tuba tuyibona sibyo ariko nyine abamaje kugeza ibihangano byabo ku isoko numva kandi numva umunsi ku munsi nkunda cyane bakora ibintu biri top harimo Big Homie Maniga Ish Kevin Kazamuririmba Tuton Rod Bowen na gasaza ku cyaraho ngaho ni benshi mani yago ni benshi for real harimo umupeti bita ngo ba madagi n'umupeti twawe ejo bundi muri studio uramuzi gipeti nuko nyine tuba turi muri zone imwe sibyo ndikaraga nkajya muri studio nkasanga yo peti yakoze ikintu nubwo kiba kitarasohoka cyangwa peti tugahurirayo urumva turi muri zone imwe sasa rero impamvu bingora kutamenya umuhanzi turi muri zone imwe nuko umuhanzi tutabasha guhura cyangwa ngo ajye aho nanjye njya bijyangora kumwumva man sevresiri byangora kumwumva kubera ko mfite indirimbo nyinshi numva ziba zigomba kumereza expression sibyo ntago ngiye rero ntago nata umwanya ku ndirimbo nta kintu na kimwe ndi bukuremo sibyo nisubwo nk'izo ndirimbo uri kumbwira ngo mu nsutsu bayita mu nsutsu ku nsutsu ni ibiki se uragira ngo nkuremo iki nkanjye bushari waririmbye indirimbo ku gasima urumva abanyarwanda miliyoni zirenga bakayiyumvamo sibyo uragira nanjye nkure ibintu nyine hari ngo ni ugutwika bagumye batwike ubundi hari igihe utwika ukibagirwa ko umuriro uri gutwika uragenda kandi n'amaso ugira ugashiduka n'uburiro uraraho nabwo bwahiye banza dukubite gato ku gasima nari narabaye umwana wo ku gasima aho navukaga amacomoka akibona afite amaso mu mureke no kuzarura sigiye bahisemo izi nzira z'imibereho aho nitizi kupfa irya bandi ngo nteremo inganji irya buze ubwo ndumva ntabwo byavamo kazunga atahanye indamu ubwo twese duheho nkidirwa nsaba imana igihe kimihuhemo muneri wacu uragatsindwa na nyagasami umbonye ukuntu nsana byo bikane bisemi narose igihe kimwe twaravuye mu nkoni badaseka badatembagaruti nukati musanzaro tarya byahaye ibyo karya kirere nari timu cyarabaye umukara twarakwamiye inyaka ukabarasa ntusi yebe hazaza vuba kanda sasa ngateye umuhira nikira kasima si bwa rububa bona shatse ubuzima
ikizinga kirira cyuzuri sima ku boni nganje nanyinya kwa ruguharu rinzira eh kugasima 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 eh kugasima kugasima mama mama pa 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 yitwa Bush Bushido kinyatwa Century Park twibereye hano hafi na Tennessee shaka services zacu watwanikira ku mbuga nkoranyambaga turimwe na Gorilla Games kandi witse ko turimwe na Pozo Delhi Valley uyu munsi turimwe na Bushari ariko harabura umunsi umwe wonyine na amasaha gusa kugira ngo umwana we w'umuhungu yeah yuzuze umwaka ageze kwisi tagira atagira table drip byo bivuga drip zi ariko ku munsi w'amavuko n'iki wumva zarya amaze gukura ku buryo yarya Ya. Kuroiro chomomo. Uzi nyama bita kuroiro. Nyama bita kuroiro ni nyama itagira igufuka, itagira numutsi, itagira n'ikirembe. Kuroiro chomomo. Mr. Yago, ibiro bine. Hariya. Agomba kubyimbana nabyo akagigirana nabyo mpaka. Inalilai. Merutse kukubona muri studio kwa Element. Man, je ndi kubunga nka ruhumbi sibyo? Ndi kubunga nka ruhumbi. Ndi kubunga nka ruhumbi. Meze nk'umuzimu. Nyine meze je meze nk'umuzimu. Ntabwo mfatika ndi mu mazi, ndi kwiyoroshya. Sibyo. Ndi kwirukanka hano henshi kubera ama project menshi mfite. Ndugupangira abanyarwanda banje n'abanyarwanda kazi ndikwirukana henshi mu byukuri yago gusa ejo bundi pau urabona kubita ikintu nyiragombira ongeriruke cyakoze ubusura cyari imbogo amarasa zajaye jewe sinwa zamutsa bilenge ku buryo ngo zakangiza amaraso yanjye ngakazamo umucafu sinwa kupita ngutiya oya za kupita ngutiya ntabwo ndeba twa tuyoga twa buntu kupita ngutiya nisha piga nzunzu kandi sinyagitwe pakire binyagasenyi inalilai piga nzunzu Yagura wabazaura wabazaba Babush ari kintu ngiye kugusaba mu kindi kiganiro tuzagirana nawe ese umuhungu wawe buriya ntabwo dukwiye gupanga akantu ko kuzamwereka abanyarwanda byose birashoboka nta kintu kidashoboka kuko yaje mu isi y'ibyanga n'ibishoboka byose nta kintu kidashoboka mu kindi gice tuzakorana nawe ndifuza ko abanyarwanda bazabona icyamamare gito Cyacyamamare kari sinzi ngo tuzaba turi sinzi niba Sista Kadiba zabyemera ariko nabyemera ndashaka ko uzaba ufite icyamamare gito hano ku bitugu kupa dida inalilai bucicimukaci uzaba ufite ukwezi hano ku bitugu kumurikira isi yose na shitani nawe yitwararike kuko kuramurika kwikagerayo hose uriya mutagatifu ararenze mana ejo aza umusibejo ubwo azaba ari ku wa gatandatu ya ku tariki 26 umupeti wanjye afite umugisha yavukanye yavukiye rimwe na album yanjye 2007 umunsi umwe kandi ntabwo ari ibintu nari nateguye ku tariki 26 zo ku wa gatandatu pao Mungu none bamwitege uzi ibintu agiye kuza bakorera ararapa ubebe arapa ubebe ibaze none yujuje umwaka yago bamenye ko muri atari mugenzi yibarutse impanga ebyiri bita nanga Riderman aherutse kwibaruka abana b'abakobwa babiri pega nzonzo Riderzo inalilai nyagasana gore ku gikandagiro kuki impanga ebyiri z'abakobwa nibishashi bibiri bya pampa ngomba kugenda mbyikoreye ku kabongosho ridazo yabyaye
nyuma ya Star Boy yazariye zabakobwa peganzonzo nanye ndabyariza abahungu inalila mubwire rubwire si byiza se fo kabisa agwa katwongeye tumubwire ngo congratulations kabisa yeah mama wanje Use ugiye kubwiye gusubira na mama ushaka kuhita wijishuka bwa gama waracyari ariko ibyo byiregagize subira yo na mama Yes sir. Cyakoze. Imirongo iri hafi bushye. Mr. Yago. Imirongo iri hafi duhite dutaha. Yeah. Oh iminsi yicuma sinakurekura sinarota nkubura sinahomba bunguka This ni wibuka ahuri ni buvuga kiri mu wenyabuna ondi ni nge wifuna amakosa yanje amakosa yanje yes sir maniga boost busido kinya trap yo nari bagirwa arakantu na gospel kubabwira abanyarwanda sibyo ariko nshaka kuzaza anababwira byinshi cyane sibyo mushonje mwishiwe Shout out kumuji wanje ubona yemo drip she shout out my g yeah gusa ikintu nababwira mbabwira hantu umuntu akura ibi bintu byo muri kiba babwira hantu ibintu biva byo muri kiba namwe muje mwigererayo muri kiba Mr. Yago muri kiba uri tayari mugeze mu kupita mu pampe bita cyangwa fada Yabireze abari byishimo ro gusa gutya abari byishimo burare ku maguru hasi ejuru gusa ejo cyangwa ejo bundi pow no cap zaza mbabwiza kuri ibintu byose ibintu ahantu biva ama container ari kuza ari mu nzira ava muri kiba ejo cyangwa ejo bundi